karundura karabutaka intare za salamwe zikoze ngo bice bya zamake ndu kumuhanda rute nationale kaduturuka aho bitazabutinda tandukana burundu n'abatwikirira bakubeshya ngo baravura ugana inzobere mu buvuzi gakondo atanga inama n'ubuvuzi ku ngo zabaswe n'amakimbirane zikongera kubana neza nkaho ntacyabaye dufasha babaswe n'ibiyobyabwenge bagatandukana n'ibyo burundu avura ibibazo birimo nko kujya mu mihango iva ntikame cyangwa se kuyibura burundu avura ababaswe n'ikibazo cyo kwikinisha abo nabo bakongera kumera neza tandukana burundu n'indwara nka amibe inzoka zo mu nda rubaga impande ndetse n'izindi ndwara zo zabaye karande ikindi kandi muganga gakondo aratsirika agakongora inyatsi akavura amarozi y'ubwoko bwose yaba ibitegano ibigaburano ndetse na za nyabingi aho mandura ibibanza byahumanye bikabona abakiriya bikongera gusubira ku isoko abakiriya bakaza bisukiranye akarusho aho waba uri hose ku isi muganga gakondo aragufasha kuko akorana na DHR akakugezaho imiti ye kandi kakugeraho neza ku bindi bisobanuro ushaka kuvugisha muganga gakondo ushobora kumubariza kuri nimero ya telefone ikurikira 078 97 46 088. Gira impagarike n'ubugingo. Ni kuri uyu wa mbere ku itariki ya 15 Nyakanga 2024 intare za sarambwe zakoze operasiyo Karundura ibiro bikabibaye nyuma yuko impande zari zasabwe gutanga gahenge kuri ubu ngubu zamaze kuba zagaragaza ko ibi byose batigeze babikurikiza imirwano ikomeye irakomeje intare za sarambwe zikomeje gusubiza inyuma ibitero bagabwaho na FRDC nk'uko babivuga ni mu gihe kandi FRDC yo ishinja intare za sarambwe kurenga kugahenge kasabwe gusa ukuri guhari imirwano irakomeje ntabwo haramenyekana uwarenze kuraya mabwiriza yari yatanzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ya gahenge gusa imirwano iri kuba ndetse abaturage bari kwigirira mu ibyago ni mu gihe abandi bakomeje guhunga imbabare zikomeje kwiyongera ngera tugere ku bageze operasiyo ikomeye yakozwe n'intare za sarambwe tubabwira uko yagenze ndetse turebera hamwe n'andi makuru akomeye ari kuvugwa ajyanye n'iyi mirwano tubifashijwemo na Moses agiye kudufasha muri operasiyo ikomeye yakozwe n'intare za sarambwe bwana Moses wiriwe neza Yego neza bwana Nino. Tudatinze uyu munsi kuwa mbere ku itariki ya 15 Nyakanga 2024 imirwano ikomeye yabaye reka tuzamuke na operasiyo Karundura yabaye yakozwe mu bihe buryo duhe ido nido. No kuvuga ngo bwana mwenda makuru operasiyo Karundura nakubwira yakozwe amuri mu bice byo muri teritwari ya Rubero ku munsi w'ejo muzi ibyabaye aho hapfuye umusirikare ufite ipeti rya majoro ndetse akongera hagapfa bari penanti babiri nyuma y'iyi mirwano rero ikomeye ku munsi w'ejo ibutembo hari imbundi cyane kuko abaturage baraye mu gahinda bavuga bati igisirikare cyabo cyari kwikarabya gutasa kongo igisirikare cy'umwuga kirimo kirakubitwa ibi rero byatumye guhera mu masaha y'igitondo bategura ama operasiyo ndetse n'imirwano ariko ntibize gukurikizwa kuri ibice byo muri teritwari ya Rubero ahubwo uko amasaha yagiye yigira imbere by'umwihariko bagategura operasiyo navuga ko idasanzwe operasiyo Karundura karabutaka muri ibice bya za Matembe bagabye ibitero rero ku M23 ariko n'ubundi ntacyo bisa nkaho bibamariye kuko M23 n'ubundi irabashwiragije irabakubise kuko ubu tuvugana abagera kuri batatu guhera mu isaha y'isaha munani n'igice barimo bamaze kuhasiga ubuzima ni mu gihe kandi n'ubundi fosi za FARDC azi muri ibice bya za Matembe naho bita za Gasere nazo zari zimo zirukanka cyane zisubira Butembo abasaba indobo bari bakiye mu b'imbere FDL nazo zari zirukanse uretse ko hari hagabye hagabye ibitero n'ubundi polisi y'Abarundi FDL na Wazalendo nyuma y'uko ku munsi w'ejo bakubiswe ariko amakuru nari mfite ni uko gahunda bya ukwihorera by'umwihariko atari gukubita M23 muri ibice byo muri teritwari ya Rubero gahunda bari baje bafite ni ukwihorera ni ugukora revenge nyuma y'uko ku munsi w'ejo babakoreye ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bakabakubita rwose nk'abateri bakabakubita nk'abana bakabasha gutwika ibisaru bigera muri bibiri bakica abasirikare ndetse bakanakora n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye by'umwihariko bakabirukana muri Kirumba ibi byose rero byari byatumye FARDC yongera kwisuganyiriza muri Butembo yongera kugaba ibitero ariko n'ubundi byibayeho ntabwo mu mugumo wa kuko batatu basize ubuzima umwe arafatwa mu Zaredo hafatwa imbunda zigera muri esheshatu zirimo na runca 7 ebyiri urumva ibyo ni ibintu byose byamaze gukanga bikomeye igisirikare cya FARDC n'ubundi bigaragara yuko nta kintu bari bukore kuri front line z'urugamba
Yego nta kintu bari buze gukora kuri frontline z'urugamba kugeza ubu ngubu kubirebana no kuba buri ruhande ruri kwitana bamwana muzu kuri kugeza ubu ngubu urujya n'uruza ruragana he ese FARDC ishobora ukurikije ibyo ubona ndetse n'ibyo wabashije kumbenya ishobora kuba yaza kwibwiriza igahagarika ibiteraga njye kakubahirizwa cyangwa nubundi buri ruhande ruracyakeneye kurwanya urundi kugeza ubu ngubu biragoye kugira ngo FARDC ibi yakubahiriza agahenge by'umwihariko agahenge amora mbivuga kishwe ku munsi wa mbere kagisabwa ibyo rero biragoye cyane kugira ngo akagahenge kaje kuba kubahirizwa ahubwo igihari mu bintu bikomeye mugomba kwitega by'urugamba rudasanzwe n'ubundi ahubwo muri ibice byo muri teritwari ya Rucubu muri ibice byo muri teritwari ya Masisi muri ibice byo muri teritwari ya Rubero n'ubundi n'ahasaba rikari hose kitwa imirwa noyo ikomeye iri bukomeze ku kijyanye n'agahenge ko biragoye kujya mu kaze kuba kakubahirizwa hagati ku mpande zombi mu gihe ubona impande zombi zamaze kuba zirenga kuri aka gahenge by'umwihariko k'imirwano kamaze iminsi itari mikeya ariko n'ubundi ku munsi wa mbere kakaba karatangiwe bakamyamo nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se bakangiwe amasasho menshi rwose amasasho menshi nta nubwo buri bwe nta n'umunsi umwe buri bwe tutumvise amasasho byaba muri bice byo muri teritwari ya Rubero bikomeje kuba n'imirwano ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye agahenge ko bamaze gukara ingombere na mbere kandi iby'agahenge byose bidakivugwa havesigaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amir Rio Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera si ibyo gusa kandi Amir Rio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera akarusha utasanga andi nuko muri Amir Rio Estate ku bakiriya bacu baringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro akarusho Amir Rio Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi erega turi abanyamwuga Amir Rio Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788846566 cyangwa 073 54 76 566. Hamwe na Amir Rio Estate turaheza. Gana Moses Kensh abo ku ruhande rwa M23 mu bitandukanye bagiye batangaza ko gahunda bafite ari kujya gucecekesha intwaro zivugira ndetse byaba ngombwa n'izo zibarasa bakazigarurira ese koko kugeza ubu ngubu zahabari ziri gufatwa haba wenda hari ibindi bice byigaruriwe kuri uyu wa mbere byifashe gute kugeza ubu ngubu uretse imirwano yabaye bitaza kamonyi mu bice byo muri teritwari ya Masisi uretse imirwano ikomeje mu bice byo muri teritwari ya Rubero uretse amasuku yakozwe muri Tongo mu bice bya Zakarizo na Zakarengera nta kindi kintu kidasanzwe nta kindi kintu kidasanzwe kuri frontline z'urugamba n'ubundi birimo biragenda bigaragara yuko M3 idafite gahunda yo gufata ibice Gana Moses uranyumva? Ndumva ku murongo wa telefone bidashobotse ko dukomeza kumva Bwana Moses aho yatubwiraga uko ibintu bikomeje kugenda hariya reka ro tugerageze twongere turebe ko twamubona ku murongo wa telefone akomeza atubwira atubwire byinshi aho kugeza ubu bitangazwa kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ku itariki ya 15 Nyakanga 2024 amasasu yabaye menshi mu bice bitandukanye bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri grupo ma ya Bashari Mukoto. Bwana Moses uranyumva? Yego ariko n'ubu ntabwo nkumva neza. Yego ndumva bidakomeje kudukundira turongera tugerageze turebe ko twabasha kumufatisha neza ku murongo wa telefone aho rero tubwiraga ko imirwano ikomeye ikomeje kuba ni mu gihe kandi bikomeje gukorwa byose ari biri guteza ibyago bikomeye abaturage Bwana Moses uranyumva?
Yego, wenda wakomeza warugejeje nubwo numva nubundi bitameze neza ubwo ugerageza ureba n'ahantu wahagarara habari network iri strong kuruta yufite. Ntabwo nkumva neza, ntabwo nkumva. Bikomeje rero kugaragara ko network mwabira bicaherereyemo itameze neza. Turakomeza tugerageze turebe ko byaza kudukundira. Gusa rero amakuru ari guturuka muri societe civile kugeza ubu ngubu na amakuru avuga ko abaturage benshi bakomeje kugenda abahunga bakaba bari kuva mu byabo. Ni mu gihe kandi bitangazwa ko imiryango mpuzamahanga yari yasabye ko habaho agahenge kugira ngo batabare abababaye, harimo Croix Rouge, HCR, Seychelles ndetse n'indi miryango itabara imbabare itandukanye. Baravuga ko kuri ubu ngubu bari kugorwa bikomeye no kuba bagera mu bice, kuko imirwano ikomeje kuba ikibazo gikomeye ndetse abaturage bakomeje kugenda babibabariramo. Dore ko kugeza ubu ngubu mu nkambi zitandukanye uhereye Kanyarucinya, Burengo no mu bindi bice bitandukanye ubufasha ntabwo kandi inzara mwabiriya bice iravuza ubuhuha, akaba yari ibintu kuri ubu ngubu bikomeje kugenda biba agaterera nzamba. Bwana Moses uranyumva? Ndakumva nubwo birimo biracikagurika ariko mundi kukumva gake gake nubwo uri gucikagurika. Nge noneho ndakumva ntari bikomeze utubwire nta kibazo. Nta kibazo nimba ho uri muranyumva nubwo ni nakomeza havuga kuko nicyo kintu cy'ingenzi. Nari ndimo nkomoza ku bintu bikomeje kuba muri iyi bice byo muri teritwari ya Ucuruma ndetse na Nyiragongo by'umwihariko ngaruka kuri bijyanye n'agasenge kamaze kwicwa ndetse n'amaoperasiyo yagiye akorwa guhera mu masaha y'igitondo. Ndagira ngo mbwire yuko bwa munyamakuru mu bice bigiye bitandukanye mu masaha y'igitondo hari operasiyo zakozwe muri Tongo, yari amasuku akomeye cyane. Ni amasuku by'umwihariko yari agamije kwibukana FDL n'uburezi bari kugombana n'amashyamba yo muri Tongo, ibice byegereye hano Tongo aho bita za Karengera. Ni amasuku yari agamije kwibukana abafatanyabikorwa ba eva FRDC babarizwa muri ibice bya za Kanyizo, ariko n'ubundi birakomeje kugenda bigaragara yuko M23 ikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo ikijyanye n'amasuku, ikijyanye n'umutekano muce ize kugomya gukora ibishoboka byose igende ishakisha umutekano by'umwihariko kugira ngo abaturage bongere guhumeka, abaturage bongere kumva batuje, kuko ikimaze kugaragara cyo nuko mu bice bigiye bitandukanye muri teritwari ya Rucumi na Masisi umutekano muke uharangwa ukomeje kugenda utuma abaturage n'abatari mu nkambi batahuka. Ariko nanabwira abaturage yuko bagomba gutaha kuko ibice byinshi bya teritwari Masisi, Rucumi ndetse na za Nyiragongo n'ibice byo muri teritwari yazeho ibyinshi M23 yamaze gukora ibishoboka byose kugira ngo ihagare umutekano n'amahoro. Urabona yuko situasiyo mu bamiritire y'abaturage n'abasirikare imeze neza muri aspe zigiye zitandukanye, kandi populasiyo ibayeho neza kurusha mu bice FARDC irimo n'abafatanyabikorwa babo bafata ku ngufu bagakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi by'umwihariko baba FDLR. Yego, Bwana Moses, kuri uyu wa mbere ku itariki ya 15 Nyakanga 2024 mu mujyi wa Butembo wongeye kubera indi myigaragambyo ikomeye yo gusaba FARDC ko yagira icyo ikora ikirukana intare za Sarambwe. Si myigaragambyo yakozwe n'urubyiruko rwanga Butembo yarangiye gute? Se haba hari abataye muri yombi cyangwa se hari abasize ubuzima muri iyi myigaragambyo? Dore ko kenshi byagiye bigaragara ko hari bamwe bayigiramo ibyago. Ni ukuvuga ngo imyigaragambyo ikomeje muri ibice bya za Butembo ni imyigaragambyo koko ubona ko yari ikenewe, ikaba ari imyigaragambyo ikomeje kugenda ikorerwa n'abaturage bagaragaza ko igisirikare cyabo cya FARDC gikomeje gutsindwa kirimo kirananiza urugamba. Ni imyigaragambyo kugeza amagingo nari nafatisha amakuru ngo menye ngo haba hakomerekeyemo bangana iki, gusa ibyo ntibyabura kuko akenshi ahanini niyo bigaragambya hari ibikorwa bakora bidasanzwe. Ibyo bikorwa iyo bibayikoze FARDC hari igihe irasa ikarasa mu baturage mu rwego rwo kugira ngo ize kubacuruza. Nkakubwira yuko rero Bwana munyamakuru ibirimo birakorwa hano muri teritwari ari ibikorwa bidasanzwe by'umwihariko muri Butembo ari ibikorwa bidasanzwe, ariko kandi biri gukorwa n'abaturage kuko babibona yuko igisirikare cyabo cya FARDC cyamaze kunanirwa urugamba. Muri make ni nko mu buryo bwo kugaragaza yuko urugamba rwabananiye n'ibyo bakora byose n'ubundi buryo bari kugera bavuga bigaragambye nta kintu na kimwe
bashoboye gukora ku mutwa M23 ahani nari naho haturuka kuba abaturage b'Igitembo basaba M23 kuba yaza ikabarenganura ikabakiza akakaga ikabakiza iza FD n'ubundi zamaze gukwirakwira muri ibi bice. Uri kubona yuko situasiyo ari hatari by'umwihariko M23 ikomeje kugenda igaragaza yuko n'ubundi ibintu uko byagenda kose bizagomeza kuba bibi cyane, kuko abaturage bagikeneye mu gihe FARDC iti turakora ibishoboka byose ariko M23 nigomba kugira hano turagira n'ibitero muri AFC zigiye zitandukanye, nyamara abaturage bakinjira mu mihanda bakajya igisirikare cya FARDC cyabo cyananiwe. Yego, Bwana Moses, reka tujye bweramana mu makuru wampaye wambwiye uti ku gicamunsi ubw'imirwano ikomeye yaririmbanyije hari igisasu cyaraswe kitaramenyekana uruhande rwa kirashe. Gusa wambwiye uti mu makuru ufite abana batatu bapfuye abandi batandatu barakomereka. Mu by'ukuri ngaho bweramana, umwuka uri muri sosiyete sivile irimo umwuka bwoko ki nyuma y'uko bamwe baguye? Navuga ko ari abaturage b'inzirakarengane batazi n'iby'igisirikare, ubu byifashe gute muri ibi bice? Ni ukuvuga ngo bweramana twasohora bweramana mu kanya gato bwose nibwo ibyo bikorwa birabizaje. Ni igisasu gitewe ariko murabizi agahenge kakitwa bwa mbere ahantu hagabwe ibitero n'ubundi na polisi ya FARDC. Ni ibitero n'ubundi byagabwe bigabwa ku baturage, ni ibitero byashaka guhitana abenshi mu baturage by'umwihariko babarizwa muri ibice bya za bweramana. Icyo mugomba kumenya rero ni uko iki gisasu rwose gitewe mu kanya kashize kikaba ari igisasu gihitanye abaturage rwose batari bake, kuko numva batatu bageramo abandi barakomeretse bikabije, hari abasa nk'aho bacitse amaguru bamwe yacitse. Nk'abantu mwebyo ni ibikorwa byose bikomeje gukorwa na za FPR na Wazalendo. Hari bamwe mu batangaza ibintu bidahwitse barimo baratangaza uko ibi ari ibikorwa byabikozwe na M23, ariko reka dukureyo urujijo, ibi ni ibikorwa bikozwe na za FDLR za Wazalendo n'ubundi zananiwe gukora M23 muri ibice bya za bweramana, zikaba zigikomeje gukubitwa bikomeye n'umutwe wa M23 bwana munyamakuru. Yego, kugeza ubu ngubu Bwana Moses, biri gutangazwa ko Monisco yabigiye gufasha Sami DRC guhangana n'intare za Sanambwe. Ese kugeza ubu ngubu haba ari imyiteguro yatangiye mu buryo bugaragara kuruta ibimaze iminsi bitangazwa mu binyamakuru bitandukanye? Hakaba wenda hari ibimenyetso birimo kugaragaza ubufatanye, hakaba hari inama ziri gukorwa cyangwa se ubundi buryo bwari bwose bwagaragaza ko hari ikintu bari gutegura gukorera hamwe? Ntabwo nari ndimwenda nkumva neza ijana ku ijana, ariko warukomoje kuri Monisco. Ni ukuvuga ngo Monisco yo ku bikorwa ku bufatanye na FARDC, ibyo ni ibintu bikorwa umunsi ku wundi uko bwije n'uko bukeye, by'umwihariko biragaragara kuri frontline zose, kuko Monisco utasanga itunda indembe ikajyana ibikoresho kuri frontline. Noneho abamaze kuyikanya uyikwiye nta nubwo igihagurutsa za ntwaro zanjye zabo ngo zijye gutasa, kuko iyo zabaga zamutse wasangaga aho zagiye mu kirere cyaho aza rero zigabye ibitero zigahungabanya umutekano w'abaturage zigatera ibisasu mu baturage. Ariko ibyo bikorwa bya Monisco bisa nkaho nyuma y'uko M23 ihaye gasopu yagenjeje make. Gusa icyo nakubwira bwana munyamakuru icyo ugomba kumenya rega ni uko Monisco n'ubundi ifatanya byewe n'igisirikare cyari kukiharage mu kasida Kongo. Ibyo ntanubwo ari ibintu byo gushidikanyaho, ni ibintu bizwi kandi bikaba bizwi na buri wese ukurikirana ihera hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Byaba mu bikorwa bidasanzwe ikibuga cy'indege Goma aza Butembo, Monisco irahagaragara kuri frontline irahagaragara. Monisco ipanga byinshi n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri rusange, by'umwihariko niyo mpamvu yo tuvuga ahanini yuko Monisco muri ibikorwa by'intambara ziba zibera mu burasirazuba bwa Kongo n'ubundi yijandikamo, kuko iragaragara cyane. Yego, reka tunyarukire ku training wings. Twabonye Rubaya hari rumwe mu rubyiruko nk'uko bitangazwa byavuzwe ko ku bushake bwabo bahisemo kujya mu myitozo. Sigeze he, haba hari abapasinze? Update kuri training wing ni iye Bwana Moses kugeza ubu? Bwana munyamakuru, kubera ntawe birimo biracikagurika ndimo ntabwo ndimo ndakumva neza, senda bike nkuramo nkahita mpumva, ariko ndimo ndakumva neza nk'icyo
akibazo umbajije. Okay, nakongera nkakubaza, nakongera nkakubaza ntari bi. Mu minsi yashize mu bice bya Rubaya hari muri territoire ya Masisi twabonye urubyiruko ku bushake bwabo bahitamo kujya kuri training wing ya M23 cyangwa se kujya mu myitozo ya gisirikare. Ese kuri ubu ngubu bamaze gupasinga? Ese niba nta baramara gupasinga, habara abandi bakomeje kujoininga, bimeze gute kugira ngo tumenye amakuru yose y'uko ibintu bimeze? Ano kuvuga ngo akujyanye tujyanye n'urubyiruko rwa Rubaya birimo ariko biransaba gutega amatwi cyane, nakubwira yuko ntabwo bari bapasinga kuko amezi atandatu ntabwo yari yarangira mu kigo cya gisirikare kigano hafi yazabonaga na chance. Murabizi amezi atandatu niyo bakora ifunzo, rero ntabwo ibikorwa byo gupasinga byo byari byagera kugira ngo babe bazi nabo bafatikanye n'abandi mu kurwanya abaturage hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyo nakubwira cyo hanyuma ibikorwa n'ubundi byabaye Rubaya, Rubaya hoho n'ubundi nyuma yabyo umutekano wose mu minsi yashize nibwo haganiraga n'umuturage uri Rubaya ambwira yuko situasiyo ari sawa cyane, nta kibazo na kimwe cy'umutekano muke ubarizwa hano muri za Rubaya. Ambwira yuko ibintu ari sawa cyane ugereranyije n'uko ahandi mu bindi bice bimeze, by'umwihariko ariko abaturage ba Rubaya abo banashishikajwe no kuba uyu mujyi wagoma wavamo asigaye bagahahirana na Rubaya, kuko usanga ubuhahirane bwabo nabo bitazamude nazabihanga risaba cyane. Yego, kugeza ubu ngubu ku birebana n'urujya n'uruza muri territoire zitandukanye n'ibintu dukeneye kuba twabwira abadukurikiye, ubu rucuru Masisi Nyiragongo Rubero urujya n'uruza rumeze gute, ukomoze muri enewe zigenzurwa na FRDC ndetse n'izigenzurwa na M23 hose tubwire uko bimeze, dore ko ari amakuru kenshi abakenewe kumenya niba koko umuntu ashobora kuva rucuru akaba yagera igoma mu buryo bworoshye. Kugeza ubu ngubu mu bice bigiye bitandukanye byaba ibice amaze iminsi bikozweho amasuku bito za Kivuye za Rweru za Ruhanga za Mati za Busumba muri ibice bya hano Sakatare za Mumba za Bushiriri za Ruzanaka za Rwanda ibice byose bya za Kagusa za Bitonga ibice byose n'ubundi bya za Ngungu za Rubaya ibice byose byo muri teritwari ya Masisi ubundi mushinga atatu irimo kigaragara cyo umutekano ari imbere cyane, umutekano ni wose abaturage bameze neza nta kibazo na kimwe bafite, gusa mu bice bigiye bitandukanye n'ubundi birimo FARDC ho umutekano muke n'ubundi ubuhari ku rwego uri hejuru, by'umwihariko kuko bigaragarira mu mujyi wa Goma intambi ya Rusayi ndetse n'intambi ya Bulengo umutekano muke uragaragara kuko hejuru ibyo byose rero abigaragaza yuko ari ikibazo gikomeye cyane, naho handi ho hari umushinga atatu umutekano ahari nta kibazo. Yego, Bwana Moses, reka dukomeze n'amakuru twumva Karemba, Emabre, Omar Shukrani ndetse na Kawaya nabo batubwire n'andi makuru ari kuvugwa. Yo ni abasirikare bwoko ki mu makuru wakire bafitiye mission? Ngira ngo mbere na mbere reka mbaze nise kure ku bantu bakurikira Kigali yo Nyunzi. Yego. Wari umaze kubigarukaho ayo makuru, turi mu bantu bari bakomeje kugenda bayavuga kuri Kabido. Yego. Mu by'ukuri rero twabwiye yuko ari we wapfuye, ariko abantu babibonye yuko natwe ntabwo tuba turi kuri tele direct, barabizi neza yuko aba bari kuri tele kenshi na kenshi niho babitubwira, bimwe tuba twabibonye ariko ibindi bakajya ntabitubwira. Tubisegure yuko twa twabwiye yuko ari Kabido, ariko mwabonye yuko natandukaniro, nimba babonye amafoto nakoherereje babonye ko natandukaniro ry'abantu bagabo bose nyine ni abantu bata kandi bose ni n'abazarendo kamere. Ubwo ibyo nagira ngo tubigarukeho. Nono mu bijyanye rero nano n'ubundi mu bice bya teritwari ya Nyiragongo. Yego. Mu magingo aya ngaya harimo harajyanwa abasirikare benshi cyane b'igisirikare cyane cya Kongo FARDC, ariko ngira ngo urabizi yuko FDR hajya twari twarabigarutseho, FDR rihutse gusohora abasirikare bagera kuri 600. Yego, kare twari twabivuze, ariko niba hari n'andi makuru arenze ku byatangajwe n'izi mpuguke nabyo wabitubwira ntacyo bitwaye, kuko icyo tubereho ni ugutangaza amakuru kandi amakuru abakenewe nk'ayo. Ni ukuvuga ngo rero mu basirikare 600 umutwe wa FDR riherutse kunguka, niko navuga. Yego.
arimo abo muri foka ndabo muri mitwe n'umundi igize aba FDR yego ahantu wapepa hawe imbaraga ngo nukujya muri teritwari ya Nyiragongo kubera ariko ngo bazi neza ko byanga bikunda nabo bagomba kuzashyira imbaraga cyane cyane ko bo ubwabo ngo babona neza ariko ngo haturanye n'uwo bitunganzi wabo ngira ngo urabyumva ni igihugu cy'u Rwanda ubwo rero ngo gahunda yabo ni ukugenda bakajya muri ibi bice by'inkengero byose za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku mbibi z'u Rwanda yego ngo rwo kwitegura umwanzi niko bamwita urabizi ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kenshi na kenshi ivuga nako ni buri munsi ni umunsi ku munsi bavuga yuko igihugu cya Uganda n'igihugu cy'u Rwanda ngo bohereza ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri abo basirikare bari koherezwa zimwe mu nkingi za mwamba ziri koherezwa rwose ni aba FDLR ndetse rero n'abasirikare ba FARDC bafatanyije ku rugamba yego Bwana Kawaye wakomeza n'andi makuru by'umwihariko tukajya muri teritwari ya Rucuru aho ku munsi w'ejo habaye imirwano navuga yo ku rwego rwa nyuma akaba ari imirwano kandi biri gutangazwa kweguyemo abazarendo benshi ndetse bikanatangazwa ko hari abandi babikuyemo impuzankano bagasubira mu buzima bwa gisivili yego ibyo ngibyo uvuga ni ukuri kuko hari benshi kuko wenda cyangwa mbere yuko wakomeza ubivuga mbere yuko watubwira wenda ibijyanye n'uburyo bari kwisha mu mashyamba kuko warambwiye ko wamaze kubona uko biri kugenda ndagira ngo unyemerere mbwira abadukurikiye uko iyo ejo byagenze noneho ku cyumweru tubice tuza none tubwira uburyo ibijyanye n'uburyo ki bamwe batangiye guhungira mu mashyamba bakuramo impuzankano za gisirikare nyuma yuko wambwiye uti benshi bari koherezwa ku rugamba batabishaka yego havuzwe igitero cyagabwe n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakaba barakigabye mu bice bituyemo abaturage benshi ahitwa Kirumba ni igitero ro kibasiye ibice bya teritwari ya Rubero ndetse n'ibindi bice birere muri teritwari ya Rucuru iki ni igitero rirahuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryagabye ahagana ku isaza urukerera ku isaha saa 11:40 z'igitondo ku cyumweru ku itariki ya 14 Nyakanga 2023 rikaba rero ari itsinda ryagabye igitero ahatuwe n'abaturage benshi mu bice byo muri Kirumba umutwe w'Muventure wakivuzeho aho rero umuvugizi w'uyu mutwe mu bya politike Laurence Kanyuka yakoresheje urubuga rwa X avuga ko kuva ku isaha ya saa 11 ibisasu bikomeje byumvikanaga mu bice bituyemo abaturage benshi muri Kirumba kandi ko ibyo bisasu byarimo biraswa naririya huriro ry'ingabo za guverinoma ya Kinshasa yagize ati kuva ku isaha ya saa 11 n'iminota 10 Gunezi gitondo cyo ku itariki ya 14 Nyakanga 2024 ihuriro ry'ubutegetsi bwa Kinshasa ryagabye ibitero ku turere dutuwe cyane Ikirumba yanashimangiye ibi avuga ko atari Kirumba honyine hagabwe ibitero ndetse no mu nkengero zaho hasutswe ibisasu biremereye yagize ati no mu nkengero za Kirumba iri huriro ryakomeje kwatera ibisasu kandi byangije ubuzima bw'abaturage benshi b'inzira karengana n'ibikorwa remezo imirwano ikomeje kufata indi ntera nyuma yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zasabye agahenge k'ibyumweru bibiri gusa impande zirebwa no kubahiriza agahenge zakomeje kwitana ba mwana gusa rero bikaba byarakozwe mu rwego rwo kugira ngo gusaba agahenge byakozwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo imiryango itabara imbabare ibashe kuba yabona uko itabara abaturage bwana Kawaya wambwiye uti bamwe mu makuru muri kwakira nuko abazarendo bamwe bari guhungira mu mashyamba abandi bari gukuramo impuzankano bakihindura abashumba abandi abahinzi bimeze gute kugeza magingo ya ibyo bintu uvuze ni ukuri kuko muri ari hoteli yari nako hari banki y'abaturage yari iri mu mujyi wa Kirumba reka mbyite umujyi kuko na agace n'aho ndara muri Kirumba kareka turi n'abaturage benshi cyane kuko iyo banki yewe yarashwe aho bigaragara ko ibirahuri by'iyo banki ndavuga mu madirishya ndetse no ku nzugi rwose byagizwe utuyungiro aho wabonaga mu by'ukuri ndavuga aba bazarendo ndetse n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nibo bikomeye cyane bya FDC aho ndetse bagendaga bakora ibishoboka byose kugira ngo n'ubundi bereke intare za Flambe yuko nabo kuba bagiye gufata uriya mujyi wa Kirumba mu by'ukuri
nakino nubundi baza kugenda bategera nubundi muri uriya munsi yero mumbe kuri kuba ndavuga abo bazira ndakoze kugenda nubundi basa naho byambura impuzankano bamakirakira mu mashyamba abandi bagasa naho bajenga abashumba mu byukuri urugamo rwa Senegal rwakomeje kugenda rubayobera kuko kugeza magingo ya hafashwe impuzankano zigira zigeze muri 43 nanjye ubwanjye niboneye ku mafoto kuko nge murazi neza ko ngeberereye mu mujyi wa Goma ariko n'ubundi muri kariya gace kakirumba hari inshuti zanjye n'ubundi zahatuye kuko abenshi ari aho twagiye twigana n'ubundi ahangaha mu mujyi wa Goma n'ubundi bakomoka muri biriya bice niho bagiye n'ubundi banyereza amafoto bambwira ko mu by'ukuri muri Kirumba ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera aho bikomeje kugenda bigaragara ko ingabo za leta abenshi bakomeje kugenda n'ubundi berekera mu mashyamba agiye atandukanye aho abenshi n'ubundi bagiye basa naho birara mu mazu y'abaturage bagasa naho n'ubundi bambura ibyabo ndetse aba bazarendo bo bakomeje kugenda bavuga ko Imana ibafashije n'ubundi bagasubira mu cyo n'ubundi bagiye bagenda bakomokamo ndavuga za Nyiragongo navuga n'ubundi za Masisi navuga n'ubundi na ndetse n'abindi bice bya Rutshiro aho abenshi bakomeje kugenda bagaragaza ko mu by'ukuri kuba barafashe icyemezo n'ubundi cyo kujoininga ingabo za leta mu by'ukuri kandi ku bijyanye n'urugamba n'ubundi rikomeje kugenda rusa naho rubagora cyane kuko nta nyungu n'ubundi bakomeje kugenda n'ubundi bakuramo kahubwo abenshi bakomeje kugenda n'ubundi batega ubuzima yego benshi bakomeje kugenda basiga ubuzima bagano marisha ukorane wambwita ubuzima mu nkambi zitandukanye kuva mu nkambi ya Karenga ugakomeza Kanyarucinya ntibyoroshye mbere yuko udutembereza muri inkambi ukatubwira uko bimeze ndagira ngo noro turebe no hanze y'igihugu aho biri gutangazwa ko abanye Kongo benshi bakomeje gusaba ubuhungiro hanze y'igihugu turareba ibijyanye na raporo yakozwe igaragaza ibyabaye mu mezi atandatu ashize yego mu gice cya mbere cya 2024 amakuru aravuga ko abanyekongo 650 basabye ubuhungiro mu bibirigi nkuko byatangajwe ku wa gatandatu ku itariki ya 13 Nyakanga na Fred Losmont umuyobozi w'ibiro bishinzwe ababirigi bakomoka mu bindi bihugu ubwo yari i Kinshasa mu kiganiro n'abanyamakuru Fred Losmont yavuze ko ububirigi bagakira byibuze abanyekongo 100 basaba ubuhungiro ku kwezi yongeye ko Bruseli ntabwo yishimiye ikibazo kabone niyo yaba ifunguye amarembo ibiro bishinzwe abinjira n'abasohoka mu Bubiligi bikaba byaragiriye inama abaturage ba Kongo kwirinda kwitabaza abacuruza magendo ubusabe bw'ubuhungiro kandi baranabyihanangiriza ko batanga impamvu zidasobanutse basaba ubuhungiro nk'uko iyi nkuru yanditswe na Radio Kapi bivuga bagize bati umuntu wese ukeneye kurindwa mu by'ukuri azabibona ariko abanyagihugu benshi babanye Kongo ntibakeneye kurindwa mu busobanuro by'amasezerano ya Geneve bashobora kuba bafite ibibazo by'ubukungu bagashaka ubuzima bwiza ariko ibyo ntabwo byujuje gusaba ubuhungiro ni ngombwa kumenyesha neza abaturage ko gusaba ubuhungiro ku mpamvu zitari zo ari uguta igihe n'amafaranga aya mafaranga ashobora gukoreshwa mu gutangiza umushinga yatunguwe rero no kubona ingamba zari zarashyizweho n'ibiro bishinzwe abinjira n'abasohoka mu Bubiligi na serivisi ishinzwe abinjira n'abasohoka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitaragera ku gukumira ubwinshi bw'abasaba ubuhungiro ubasha kurindwa n'amategeko y'Ububiligi muri 2023 ibiro bishinzwe abinjira n'abasohoka mu Bubiligi zakiriye abanyekongo 250 basabaga ubuhungiro Fred Losmoti yibukije kandi ko kubijyanye no gusaba ubuhungiro mu Bubiligi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aricyo gihugu cya gatatu ku isi kuri urutonde nyuma ya Palestine, Syria, Afghanistan, Eritrea ndetse na Turikiya bagana Omar Shukwara ni dutembereze mu nkambi zitandukanye tubwire uko bimeze warambwiye ko mu makuru ejo wiboneye n'amaso yawe ubwo wanyuraga muri bice wabonye ko ubuzima bugwe ndetse uvuga ko ibiri kuba rwose ari Imana yatabara abaturage bagasubira mu byabo byifashe gute bagana Omar Shukwara nuranyumva bagana Omar Shukwara nuranyumva yego byifashe gute mu nkambi warambwiye ko ejo hatembereye hose ko ari ibyo wabonye ngira ngo wadusangiza n'amakuru nari ndimo mvuga yego ni urumva ko abo ngabo abantu baza guhungira mu bihugu by'amahanga navuga ko ari abifite byibura yego ariko
urebye abari muri ibi bice birimo mu by'ukuri imirwano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yego bafite ubuzima bugoye cyane abana babo magingana na ukibona ifunguro ryo kurya niko navuga na mwana bamwe na nubwo bakiba muri ibi bice byo mu mwambu usanga ahubwo bose birunze mu mujyi wa Goma mu rwego rwo gushaka imibereho niko navuga kuko nicyo kigaragara nubwo usanga iyo mibereho bashaka mu by'ukuri nayo ari imibereho y'imicatize kuko usanga akenshi na kenshi ariho abandi bajya no mu ngarama ahubwo z'abakire bari gushaka byasigaye ubwo ikindi kikomeje kugaragara ni uko urebye imyitwarire y'abakora ibijyanye wenda n'ibi ngibi byo gufasha impunzi usanga hazamo ibintu bijyanye n'ivangura cyane cyane bitewe n'ubuyobozi bubi buba bubayoboye muri gahunda yo gutanga amafunguro nyine ku baturage baba bari muri izi nkambi ndetse n'ubuzima bubi buri ku rwego rwo hejuru sinzi ukuntu nabikubwira ejo natembereyemo nanjye agahinda karanyica ni uko nanjye nyine ariko hakundi ubushobozi buba ari nakundi nakabaye mfite byibura nk'abana batanu mbana nabo mu rugo nafasha wenda bavuye mu bice birimo imirwano nsibye gusa ko mbana n'abantu wenda basa n'abari bakuru abana bo ntabwo barenze babiri urumva ariko kuri ubufasha buracyakenewe kandi biragoye cyane biracyagoye ku rwego rwo hejuru aka gahenge kari katanzwe ni agahenge kari katanzwe kugira ngo Croix Rouge Seychelles HCR babashe kuba batabara abaturage bari mu kaga ese ubundi mu by'ukuri hari ikigeze gikorwa cyangwa n'ubundi imirwano yahise ivanga ibintu nta bantu na bamwe bigeze bafatwa bimeze bite byo urebye hano mu nkambi wenda mu nkambi zitandukanye cyane cyane zegereye umujyi wa Goma zo ari aho bagerageza ariko ikigero cy'ibyo batanga ntikenewe mu by'ukuri ntabwo rwose bihuriye ntabwo bihuriye ni ijanisha utanapfa no kugereranya birahabanye cyane ariko nko mu bice imaze iminsi biberamo imirwano ho byaranze burundu burundu ntabwo bashaka kugira ikintu na kimwe batanga kubera yuko hakiri imirwano nyine urumva rero biracyarakaga haracyarakaga gakomeye cyane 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 kuba hahunze nyine imirwano mu bice bitandukanye bamaze iminsi bari mu buhungiro Bwana Kawaja uri umutangabuhamya ku bikorwa by'abazarendo ndagira ngo uduhe ishusho mu buryo burambuye abazarendo kugeza ubu bahagaze gute ese ni igiki kidasanzwe bari gukora ese ingamba zagiye zifatwa zirimo izafashwe na General Major Peter Chirimwami Nkuba ku bazarendo basabwa ko batazongera kujya mu mujyi bafite intwaro ndetse batanga n'itegeko biri kubahirizwa gute abazarendo babaniye gute abaturage duhidonido kugeza magingo n'ubundi nubwo Nkuba yakomeje kugenda atangaza avuga ko abazirenze bagomba kugabanya biriya bikorwa n'ubundi by'urugomo bakomezaga kubona n'ubundi bakorera abaturage nuko n'ubundi aba bazirenze biriya bikorwa bya by'urugomo n'ubundi biracyakomeje kuko usanga mu kigo gitandukanye n'ubundi basa naho n'ubundi bagenda bahohotera abaturage babambura ibyabo ndetse n'ubafata ku biryo akabibimaho biranga n'ubundi asize ubuzima kandi urumva yuko ibyo ngibyo ntabwo byakagombye kuba byagaragara ku musirikare w'umunyekongo ahubwo yakagombye gukoresha imbaraga ze n'ubundi ku kazi n'ubundi abashinzwe agategereza n'ubundi ko ukwezi kugera n'ubundi ataba yahembwa dore ko n'ubundi akomeje kandi bavuga ko n'ubundi leta yakumukisha atari n'ubundi ikakibahembwa yego kuba badahembwa nibyo bikomeje gutuma abaturage bahohoterwa cyangwa n'ubundi wenda hari ikindi abahohoterwa baba bazira kuba badahembwa n'ubundi niyo ntandaro ituma n'ubundi bamwe mu baturage n'ubundi b'umujyi wa Goma ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye bahura n'akaga gakomeye cyane kandi muzi neza ko leta ya Kongo Kinshasa yatangaje ivuga ko mu by'ukuri kuba bamwe mu basirikare bacya Kinshasa bafite intwaro ndetse n'abo bazirenze bafite intwaro ko ariyo n'ubundi bagomba kuzajya bazikoresha kugira ngo bajye babona n'ubundi uko bahemba cyangwa se uko babona ku mafaranga bityo rero bitewe n'uko ariko ntabwo ari leta y'ubungubu ni leta n'ubundi yacyuye igihe ndavuga leta ya mbere ya Joseph Kabila
kugamu mbutu. Nibu wako mazaka kugenda nungu ndavu kako. Umusirikare wese wa Leta ya Kinshasa ago ufite intwaro wese agomba kuzayikoresha ndetse akayibyaza umusaruro. Ari nabyo rero ibyo ngibyo bigakomeza n'ubundi bikaza muri Leta zagiye zirozo zitandukanye ndavuga no kubabaza renda n'ubundi bise abakunda igihugu